wari uzi ko ushobora kubaho ubuzima mu mwuzuro wabwo ubwo buzima ubonerwa muri Kristo Yesu Yohana 10:10 hagira hati umujura nazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura ariko ngiye nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi ikiganiro The Voice of Life mu kigezweho na Church of Life Rwanda Yesu yaravuze I am ninje mucyo w'ubugingo I am the light of life ninje mucyo w'ubuzima So which means kugira ngo to definisi ubuzima neza dukeneye umucyo w'ubuzima And through that light turebeye muri uwo mucyo nibwo tubona igihari n'ikidahari koko Icyo dukwiye kwemera n'icyo tudakwiye kwemera koko He is more than a teacher Yesu yararenze kuba umwigisha ari kwiyitura umuri of life urumuri rw'ubuzima rw'abantu uryumi ninde kwisimuzi udashaka urumuri ninde wakora adafite urumuri we all need light ubwo bikwereka ngo niba abantu bose bakeneye urumuri they need Jesus nubwo batabizi niwe mucyo w'ubuzima kandi niba umucyo wa Kristo Yesu ari umucyo mwinshi kandi witeka byose ubwo iyo amuriciye umuntu akamwereka uko ubuzima kwiye kububona bitewe kandi n'urumuri ufite iyo umucyo mwinshi urashe nta gace k'umwijima na gato gasigara wa umwijima uhaba kuko hari kubura umucyo maybe muri ako gace cyangwa ni muce so hari ibintu bishobora kwihisha ahantu runaka kuko umucyo utaragera But the more light dufite, the more tudache na mwijima ubona. So Yesu avuga gutya ngo unkurikira rero ntazagira mwijima arenza ijambo ryitwa na gato. Ntazagenda mu mwijima na hato. Ngo ahubwo azabona umucyo w'ubugingo. We can walk in light. Kandi muri ziratandukanye. Imuri ni iki? Ni amakuru, ni ubumenyi, ni information. Ku rwego rw'amakuru dufite tubaho gutyo turi limited bitewe n'ubwoko bw'amakuru dufite nuko tugenda nuko tubaho ntidushobora kubaho birenze uko dutekereza n'ibyo tuzi ahanini kuko tutandizi n'ubuntu bw'Imana ko butuzamura bukadukura hano muri iyi dimension y'ubuzima bukadutwara mu isi itagira umupaka as in the moment ndabigarukaho kugira ngo murebe at least iyo uri kumva ubutumwa bwiza niyo hari ibintu byinshi utahawe peut-être wize nabi cyangwa wagiye ukwepa cyangwa se hari ibintu byinshi cyangwa ibinini byaguturutseho ariko at least icyo tuzi nuko birabura kubaka bukagusana bugashyira ibyabuza ahantu hose and you become full ukaba wuzuye biramamvu ivuga ngo ijambo ry'Imana ibyanditswe byera byose byamemera ku rugero runaka which means nubwo yo ari kibibona we ntabwo urabibona gutyo so the purpose yo kukwigisha and to bring the message kuri wowe ya Kristo nukugeza aho utangira kubibona nkuko data abibona ukibona nkuko akubona ukidefinisa nkuko akudefinisa ni wiyita icyo utari cyo wiyita icyo uri cyo iyo wiyisi icyo uri cyo nigishobora kuba lesser than that which Christ sees icyo Kristo aricyo nicyo wita but the reason why dushobora kucyita we need more lights ukeneye ko umucyo ukuzaho uku kuzaho ugwira muri wowe umwijima wose urahunga meaning amakuru y'ibinyoma yose wari ufite agenda avaho uko avaho niko ya yandi y'umucyo agwira all of a sudden ku iminsi ishira ugenda ubona usigaye ubyumva kimwe niyakuremye nta rwego rurutu rw'Imana iriho aho niho hejuru hashoboka and surprisingly ubundi nitwaye dukwiye gukora urwo rugendo tujyayo ariko turukora tujyayo why Paulo yandikiye Abefeso mu gice cya kane arivuga ngo nicyo gituma ubwa mbere habamwe kubintumwa abigisha abantuzi abavuga butumwa ndetse n'abungeri kugira ngo batunganize umuntu wa Kristo gukora umurimo wo kugabura iby'Imana si hanyuma ngo bagende bakura kugeza ubwo baje ku bumwe bwo kwizera hanyuma bagere ku kigero cy'igihagararo cya Kristo now you need to understand kugera ku kigero cy'igihagararo cya Kristo si uko tutanahari kuko Paulo anandikira Abefeso
muri mugabagaratia kane 19 yaravuze ngo bana bato ndamukwa labor pain kwa kundi umuntu ashaka kubyara bana bato ndamukwa ngo kugeza ubwo Kristo azaremerwa muri mwebwe. So what is he saying? Ari kuvuga ngo ntabwo urwego uriho imbere mu mwuka bikuye kurangiriraho. Ari kuvuga ngo kugeza ubwo Kristo azaremerwa muri mwebwe, ubwo azavu azaza hagaragara, ubwo azabambara even on the outside. Ntabwo ari ibintu byo mu mwuka gusa, we bring it home hano hafatika. And that was the purpose of God. Guhuza ijuru n'isi, marriage y'ijuru n'isi. Muri buki isengesho rya Ese rimavuga ngo ibyo ushaka bibeho mu isi nuko bibaho mu ijuru. What do you think Yesu yavugaga? We think ko iyo dusenze iryo sengesho turi gusenga the prayer of the Lord, the Lord's prayer, isengesho ry'umwami. But we are not called, ntabwo duhamagawe gusenga iryo sengesho. Arimo avuga intentions, icyo ashaka, icyo ikigiye kubaho. Ibyo ushaka bibaho mu ijuru nkuko bibaho mu isi. He's saying arashaka ko hatabaho difference hagati y'ijuru n'isi. Arashaka ko habaho marriage iniyo y'ijuru n'isi. Arashaka ko nta kintu na kimwe uvuga ngo kiri kuba mu isi hano ngo ariko mu ijuru bameze neza. No, arashaka ko ibyo ushaka kubaho. Now Yesu ari ku exprima ubushake bwa data, ari kuvuga icyo sha data ashaka. Ashaka ku ijuru n'isi biba kimwe, ku buryo umuntu ari mu isi juru cyangwa mu ijuru si. And that world, that city, icyo gihugu, ubwo bwami Yesu yagombaga kubikora biciye mu mubiri we ndetse no mu murimo we. Ubwo biciye mu mubiri we no mu murimo we niwe yagombaga gusohoza ibi ngo amari ijuru n'isi. So habayeho to ascend, umuntu agiye kujya ahantu atigeze aba kuva isi yabaho for the first time. Ariko azamukiye he? Muri Kristo. Azamukiye muri uriya mubiri wa Kristo. And from that day, ukuzamuka kwa Kristo kuri kutwereka ikintu gikomeye. Ari kutwereka ngo ubwo azamutse agiye mu bumana, umuntu ntazongera kubaho ari limited by anything. Kubera ko ibyamufataga byose hano hasi, ascension yabiprovinze wrong, yuko bitagishoboka ko bimugumana. Ntabwo yazutse gusa, ahubwo yanazamutse. So the gravity power, ya gravity, ibyo gravity imbaraga za rukuruzi, ni kizimufiteho imbaraga. Muravuga Satani aho agiye ntahaba. Therefore, azamutse ku rwego rwo hejuru. So kuzamuka kwa Kristo ni a sign ya ascension of man. Guhera icyo gihe birakwereka umuntu bwarazamutse. And you can, ushobora kubipruva ko nyuma y'icyo gihe habayo ubuvumbuzi n'ibintu byinshi abantu bazibonaho bishingiye ko bazamutse nubwo batabizi. So sometimes bajya babinyereramo, sometimes babisitaraho batabizi, ariko man has been ascended. Uko tumubona uyu munsi, ntabwo ariko dukwiye kubona inyoko muntu yose nkuko twayibonaga mbere yuko Yesu azamuka. Dukwiye kubona abantu mu buryo butandukanye. Something has happened. So ascension, kuzamuka, it is a message. Ni inkuru, ni experience y'uburyo the church is ascending now. When uyu munsi church ishyizwe hejuru, itorero rirazamuwe. Therefore, itorero uyu munsi riri aho ari. Ibyo nibihura n'ibyanditswe mu byayishu ibice 20. Aravuga dore ihema ryanjye rizaturana n'abantu banjye. Avuga ngo ihema ryanjye rizaturana n'abantu banjye. When we look at this, especially kutureba mu byayishu, duhita tuvuga umunsi umwe ihema ry'Imana rizaturana n'abantu bayo. But he says, baby, ihema ryanjye rizaturana n'abantu banjye. Icyo gihe yari prophecy, arimo avuga ibyabaye. Now ihema rye ni iki? Ni presence ye, ni ukubaho kwe. Naho ari, I will ask a question. Ese turi aho ari cyangwa ntabwo turi aho ari? Ihema rye ni iki? Haranditse ngo nuko jambo aba umuntu, jambo yabaye umuntu. And he tabernacled, abana natwe. Iryo jambo tabernacle ni iryo hema. Iryo hema riza kubana natwe. Therefore iryo hema ubwo ryamanutse rikabana natwe mu mubiri umwe, tugapfana tukazukana, ntiryigeze ryitandukanya natwe jamais. Ahubwo na n'uyu munsi turacyarumye, kandi turumye by'iteka ryose. Aravuga ngo ihema ryanjye riri kumwe n'abantu banje.
uwo munsi rizanguma ruvuga ngo marira yabo nzahanagura. What is he saying? Ruvuga ngo abo bantu nibinjira muri izo realms bazatangira kumva ibyishimo bikorwaho, bazumva amahoro atemba nk'uruzi, amarira yabo azasibangana kubera ubwinshi bw'ibyishimo bazajya experimenta buri munsi. Uyu munsi ubishatse, hari ihema ry'Imana, hari ihema ry'Imana turi kumwe naryo. We can be happy 24/7. Tutavuga nk'uko abandi bose bavuga. Otherwise, kuba muri Kristo nawe byaba bitandukaniye no kuba hanze ye. Iki nicyo yahanuraga. Has it come to pass? Yes. Ariko niki abantu bazi? They don't know ko ibi bintu byabaye. And they think umunsi umwe bizaba. Futuristic mentality. Nukubona ko bizaza. Kwemera ko byabaye ni ingorane zikomeye cyane. But Jesus niba Yesu ari we jambo w'Imana, ari we shusho y'Imana itagaragara, ari we expression y'Imana itagaragara, the icon of God, kumubona ubonye data, kubana natwe ubwo bivuze iki? Kuba hagati muri twe natwe tukaba muri we. Ese ubwo ni turi muri iryo hema, n'iryo hema niritugose? Abagalatiya igice cya gatatu umurongo wa 27 aravuga ngo babatirijwe muri Kristo Yesu. Ababatirijwe muri Kristo babaye inisiya, binjijwe muri we, baba bamwambaye nk'umwambaro. Yarafo turanamwambaye, ubwo tumwambaye tumurimo. Niba tumurimo, ihema rye riri hamwe natwe, kandi aravuga niribana natwe azaba Imana yabo baba bana be. Icyo gihe amarira yabo azatangira guhanagurwa ku maso yabo. Kuzamuka ntabwo ari idisanzwe. Uko abigishwa bari bameze niko n'ubu bameze, dore uko bakoze. Umunsi Yesu yazamutse akaburira mu bicu, Bibiliya itubwira ngo abo bagabo bagumye bahagazaho. For them they were shocked. Yari shoke y'ibihe byose. Maze abamarayika baraza nabo baba shocked, baratangira bavuga mwabagabo mwe, yemwe bagabo b'i Galilaya, yemwe ba, see they were standing there. Bahagaze aho ngaho batazi ko kuzamuka ko hari icyo kuvuze. So they thought, oh, aradusize. Abo bari bavuga, yemwe niki gituma muhagaze mutyo murarama? Ko murarama nk'abantu batazi ibibaye. Ariko igihe cyose you teach us and you separate us from God, uhora udutandukanya nayo. Oh, twacumuye so tuze twiyunge nayo, twongere ducumure, twongere twiyunge nayo. You don't know, you don't understand umurimo wa Yesu. Ntabwo wumva the whole process. Kwica ari ikibazo yakemuye burundu. In fact, kuzamuka kwe cyari ikimenyetso kivuga iby'icyaha, ntabwo bikiri ikibazo. I've sealed the issue. Ibyo byarangiriye ku musaraba. Gupfa kujya ikuzimu kwari kugira ngo kugakiza kagere no kubapfuye mbere, kugira ngo habeho justice ku bazima n'abapfuye. Kandi kuzamuka biravuga ngo ibyo binaho tugihuriye. Kuzamuka noneho hejuru ni life iri ascending. Ascending life. So ubuzima bwabo n'ubuzima buzamuka. It's not sin life. In any case, icyaha nicyo. In fact, ni umuntu, ni kamere. Iyo kamere ni Adamic, ni Adam. Adam wese niwe washushanyaga icyaha, kuko utarigeze kumenya icyaha, Imana yamugize kuba icyaha. What do you think? Uratekereza ko yagiye ku rutonde rw'ibyo wita ibyaha? So nukibe nukabeshye na Yesu ahitaza abicyaha kindi. Utarigeze kumenya icyaha, Imana yamugize kuba icyaha. So do you mean Yesu nawe yaje mu rongo wa bya byaha umwongereho? What is he talking about? Aravuga ngo Kristo yahindutse Adam. Utarigeze kumenya icyaha, utarigeze kuvukana icyaha. Yavutse mu buryo budasanzwe nk'uko Adamu yavutse. Ariko Adamu yari yarahindutse icyaha wese. Nta cyiza cyamuvagamo. In his person and his works. Muri kamere ye no mu mikorere ye. So yari mubi wese. Uvutse kuri Adamu akaba ari mubi in person and in works. Ari mubi muri kamere no mu bikorwa. But when Jesus came, akaba umuntu. Ubwo yarahindutse Adamu. Kuko hari abantu
babiri gusa ubwo nibwo yabaye icyaha kubwo ngo utarigeze amenye icyaha yahindutse icyaha ku bwacu so Yesu yahindutse icyaha aho icyaha kiri kuba related nk'umuntu bityo icyaha cyaba Adam n'ibimukomokaho byose naho mu gihe tutakiri muri Adamu wa mbere atwimura akadukuramo akadutwara mu kindi gihugu cyitwa muri Kristo icyaha kiri hehe aho ngaho icyaha gisangwa hehe aho ngaho but the definition y'icyaha many people get it wrong kuko bibwira ko ari ibikorwa impamvu abantu bakibikora even though they have come in Christ nuko bagifite imitekerereze ya kera they are babies but you can grow in Christ Jesus awumenya ko kamere ye ari yo yawe ubwenge bwe ari bwo bwawe imbaraga zari zo zawe uko ateye ari kuteye imbuto z'umwuka zose zivugwa ni igice cya kamere nshya yawe simbuto z'umwuka ni igice cyawe unumve ko ari imbuto zera ku mashami nabwo amashami ari afite imizi imizi iri ku giti igiti kigaburira amashami amashami akera imbuto yaravuze ngo turi amashami niyigeze avuga ko turi igiti that means ni utugaburira ubuzima bwose bwo ku mashami buva mu giti cyo ubona amashami yera imbuto ariko nabwo imizi ishinze ku mashami ahubwo ituruka ku giti bivuze iki bivuze ngo dushobora kwera izo mbuto easily siniza atu ni za Kristo muri twebwe ni Kristo weri zombuto hagati muri twebwe the ascension n'ubuzima bwo kuzamuka so Adamu yaraguye amaze kugwa yumva imirindi y'Uwiteka arihisha atinyishwa nuko yambaye ubusa arihisha and so arabazwa ngo ninde wakubwiye ko wambaye ubusa hari cyari cyabaye ku maso ye siko mbere yabonaga siko mbere byari biri mu kanya kashize yarebaga neza ntiyihishaga ko adafite impamvu yo kwihisha bakubera kurya igiti kimenye cy'ubwenge mumenyesha ikiza n'ikibi muri kamere ye ahinduka mubi bidasubirwaho what do we call the fall of man kugwa k'umuntu ni iki something happened mu maso ye in his understanding hari ikintu cyamubayeho look ari muri Eden nta umwirukanyemo ariko nubwo ari muri Eden Eden nti kimuryoheye nkuko yamuryoheraga mbere atararya kuri cya giti so si ikibazo cyuko yahinduye location ni ikibazo cy'imyumvire now the perception afite imyumvire yahindutse imirebere yahindutse nta kibona imana nk'inshuti nta kiyibona mu rukundo arayibona agahunga muri Eden muri Eden so si question yuko ngo oh yirukanwe muri Eden niyo bamugumisha muri Eden bakamugumisha muri in fact kuba muri Eden byahindutse ikibazo mana avuga ubwo uyu muntu amaze kuba gutyo ni ikibazo ahubwo tumwirukane muri Eden so kwirukana muri Eden akavamo no guhindura location but the issue yo guhindura location ni iki kimbabwira iyo impinduka iki kubaho imbere nicyo kibanza before isi yawe inyuma ihinduka isi yawe y'imbere iramanza igahinduka isi ya Adamu imbere yose yarangiritse automatically niba isi ye yangiritse ntako niyo hanze yaba nzima yisanga ari hanze ya Eden n'ubundi bijyanye n'uko ateye imbere gusohoka muri Eden cyangwa kugaruka muri Eden niyo mpamvu mbabwira ubu niyo waterura abantu bose ukabashyira mu ijuru iryo barota cyabatekereza you will be shocked kuko baziko bahita ngo babaye abandi bandi the thing is this wajya ugasanga uteje ibibazo nk'ibyo uteze inaha so muri rusange nabwo ari kesi yo kwimuka guhindura location ni transformation ibaho imbere so hari ikintu cyo kwangirika cyabaye imbere muri Adam cyatumye asohoka muri Eden saba abantu bose niyo wabasubiza muri Eden n'isi dufite uyu munsi abantu nibo bayangiza reba icyo bayikoreye so hano kugwa kwa Adam yatangiye kubona ibintu mu buryo butandukanye Eden irabiha kandi yari nziza and ikindi tubona nuko icyo Yesu yadukoreye n'iki mu bakorosayi icyo yadukoreye mushime data wa twese waduhaye kuraganwa n'abera murage wo mu mucyo so you see rya jambo murage wo mu mucyo niwe wadukijije ubutware bw'umwijima
akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda. So ni wowe dukije ubutware bw'umwijima. Ubutware bw'umwijima n'ubuhe n'ubwo butware Adamu yari afite yagwanye nabwo isi yose biraguye. So yabudukijije ate kudukuramo. So are we in Adam today? Ise turi muri Adamu uyu munsi nago tukiri muri Adamu. Ubutware bw'umwijima yabudukuyemo akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda. So hari ubutware bw'umwijima burepresenta Adamu no kugwa kwe, hari ubutware ari ubwami bw'umwana we akunda burepresenta Kristo nibyo yakoze byose. So where are we now? Turi hehe muri ibi byombi? Ubundi uru ni urucabana. Twebwe turi muri iki gice abavuga ko bizera. But then how come ubutware bw'umwijima bugaruka bute? Iri jambo ubutware bw'umwijima yadukije bivuze ngo legalistically ukurikije icy'amategeko avuga, ntabwo amategeko atwara abantu mu bwami bw'umwijima aba gifite icyo avuze ku bari mu bundi bwami bw'umucyo. Iyo yimutse akajya mu bundi bwami, the law ikora muri kiriya gihugu ntabwo yambukiranya imipaka ngo ize gutegekera aba bantu muri ubu bwami bw'undi mwami. It doesn't happen, it doesn't work. Siko bigenda. Twebwe murebe abakristo bo nibo bonyine baziko. Niyo wakwimuka ukava mu bwami bw'umwijima ukajya mu bwami bw'umucyo ntaho ubugiye. Uwo apfa kuba afite satani na karandi ibyo byose. Apfa kuba hari bizagukurikirana. So muri Christianity niho honyine we keep on you know kuzura ibyapfuye, kuzura ibitariho, gushyiraho ibidahari. Muri kunotisinga kari ubutware, ubutware bw'umwijima. In other words bwari bufunza amaso y'abantu batabona. If it takes power gukura abantu bamwe ukabakura mu bwami ukabatwara ahandi. Muzi urugero nabaha goroshye wenda mushobora kumva. Bibiliya ivuga ngo yakuje Abisirayeli mu gihugu cyo muri Egiputa n'amaboko yakomeye. So he used power gukura Abisirayeli mu maboko ya Farawo. Naho ndabaza iki kibazo. Niba umuntu aje akakubasha, akakunesha, agakura abantu mu biganza byawe, akabambukana inyanja itukura ugapfiramo, meaning akuye abantu mu butware bari barimo no kubakurayo, ni ikimenyetso cy'uko ubaye defeated, cy'uko utsinzwe. Niba wari ukomeye ni wari kubyemera, wari kubafata. Ariko niba bakuyeyo biragaragara ko utsinzwe, kandi uwo nguwo bakuyeyo akurusha amaboko. Mu gihe Abisirayeli bakuwe muri Egiputa, Imana bakujemo amaboko akomeye irabatwara. The problem, ikibazo cyari w'icyo gihe nicyo kigihari uyu munsi. Though bavuyeyo mu bigaragara ntibari barishyo. But all of you musoma biriya murabizi ko intekerezo zabo zagumyeyo. So they thought of Egypt. Egypt uburyo ari nziza, uburyohe bwa Egypt, uburyo Egypt yari ikaze. Ubuse niba yari ikaze, ni gute mwavuyeyo? Egypt kuki itababujije kuvayo? Niba dukuwe mu butware bw'umwijima, uyu mutware w'umwijima akaba atashoboye kubimana, mukimurwa mugatwarwa mu bwami bw'umwana we akunda. Meaning ubu bwami ni ubwami bw'urukundo, you see? Ntabwo harimo inzangano n'agahato na bya biti za nkoni bakubitwaga. Enzo naravuga ngo ni ubutware bw'umwana wakunda. Akaba ariho turi. Ibitugenga ni ibyo muri ubwo butware. Ububasha ni ibyo tugenderaho, ni ibyo muri ubwo butware. Niba yabaye defeated, umuzana ute? Umwambukije ate? Kugira ngo anagukureyo, biragaragara ko bisaba ngo uyu mutware amanze atsinde uriya mutware akureyo abaturage be. Kuko mu bintu bya kingdom abaturage baraba umwami. Umwami yabaga afite ingabo zigomba kurwana, naga abaturage barwana bararwanirwaga. Bityo niba Kristo yaraje akadukurayo mu butware bw'umwijima, meaning yabanje gutsinda aho yadukuye, akatwambutsa akatuzana ahari, nta bubasha na butoya ubu butware bw'umwijima bugifite ku muntu wese. N'amategeko agenga ubwo bwami ntatureba. Ibyo muri icyo gihugu si nibyo dukwiye kuganira. Nta cyiza dukwiye kuganira gituruka muri buriya bwami. Ntabwo dukwiye kubiha n'umwanya na mutoya tuvuga uko byari bimeze. Dukwiye kuba tuvuga ibyiza byo muri ubu bwami bw'umucyo.
tuganira ubutware n'imbaraga z'uyu wadukuyeyo, dusangira hamwe ubwiza n'ibyiza biri muri iki gihugu twazanywemo. Nabwo ibitekerezo byacu bikwiye kuba ibitekerezo bibiri, ngo bimwe bibe biri muri iki gihugu, ibindi biri mu gihugu twavuyemo. Tugume muri iki gihugu. Iyo myumvire niyo bita ascension, ubuzamutse. Ubuzamutse kuko nabwo uri hasi kandi ngo ube hejuru, ubugiye hejuru. And you stay there, ukagumayo kuko wazamutse kandi ubibona. Wazamutse gute? Wazamutse muriwe. Niba Yesu yarapfuye, nawe warapfuye. Niba atarapfuye, turimo dutera urwenya. Ariko rwana barwiza. Now, niba yarazutse, nawe warazutse. Niba yarazamutse, nawe warazamutse. Aho ari, nawe niho uri. Sindi kuvuga ngo ugerageze kujyayo. Ndi kugufungura amaso ngo niyo uri. Namwe yarabazuye mwe bwabe bapfuye, muzize ibicumuro byanyu, ibicumuro n'ibyaha byanyu. Of course, iyi ni finished work, ibi byarabaye. Ibyo mwagenderagamo kera, urabona ko ibi byose ari past, past byashize. Ibyo mwagenderagamo kera, mukurikiza imigenzo y'iyisi. Mugakurikiza umwami utegeka ikirere. Umwami utegeka ikirere ninde? We know from Genesis, ninde wahawe gutwara isi yose ni Adam. So if you want to give it to the devil, nakubwira iki? So umwami dore mugakurikiza imigenzo, imigenzo y'isi, mugakurikiza umwami utegeka ikirere. This is so clear. Ubwo umwe yamoye umunyabyaha, bose babaye abanyabyaha. So gukora ibyaha kw'abantu bari kubiterwa n'uyu umwe. So muri gukurikiza imigenzo y'uwo nguwo. Ikiganiro The Voice of Life mu kigezweho na Church of Life Rwanda. Ibindi bisobanuro mwahamagara kuri 07-822-84-097. Kansubiremo 07-822-84-097. Mwanadusura no ku mbuga nkoranyambaga arizo Facebook na YouTube, wanditsemo ijambo Church of Life Rwanda.